Kita suka jadi mah. Suka Yesus. Amin. Beres sinar itu. Ini mana wa? Iman di dalam dia mau bari barang lu. Kupu yung nganyu rasa ngaya so tekan dia. Abang,
ibaza guhurira n'umugore ku isahani buri wese akajya ameza none akinjira mu cyumba cye akajya mu cyumba cye asoma umunwa we ubyabyaye papa tuzagaruka mu gitambo Sandali kupar umwanzi Agezi bibazo byinshi Umutuki no kwizuka Ubukene ndetse n'indwara Umutuka no kwiganira Abandi bahagurute turwanya Bye, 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 bye.
ukene mu bana bawe kandi kuva uyu munsi Imana guhaye inzu yawe kandi hostike uko inzu irimo ndabona uriho mu buzima bukubora uri mu icumi leta Yesu aguhaye inzu yawe Imana ikukeneye mu bana tuzamure icyubahiro irambwiye ngo yumvise gusenga kwawe muntu mwazanye ariki niba mwazanye muza gusenga ninde wari ufite amvirope ni wowe yari irimo iki utwo dufuka dusize ese biri hariya imana irambwiye iriya mvirope uko wayizanye imana igiye kuguhamo amafaranga ugiye gukora bizinesi mbega twahe imana icyubahiro haleluya haleluya uwo mukecuru afite ikibazo kimuguteza akarunga afite ikibazo cye ntabwo ajya yumva hari ujya wumva ngwino hano yarwaye ate kurya uru ni abana be ni abana babu warwaye iki matwi ntabwo ari wumva n'amatwi ntabwo wumva njye nikubwira ntabwo uko ubyumva keretse twegera umaze igihe kingana iki urarwaye amatwi amezi abiri amunsi wenyine n'imana umupfakazi gore ko mwaya mu maso bana mu izina rya Yesu ugira umwe mama birukanye ibintu byamufashe muri uyu muhogo bituma atavuga imbaraga zawe ukuboko ufite amazi ku kiganza cyawe n'aya matwi atumva byose ngo ushyiraho n'ikiganza mu izina rya Yesu Mana aya mazi ahinduka amaraso yawe aya matwi yumve mu izina rya Yesu wakoze guca muri aya matwi mu mbaraga z'uwiteka imana nyirigatire uri imana ikiza uburwayi belaso n'itegonikike abana be ndabasengeye peya sariya birukanye imbaraga zose mukecuru urangimba nineho wotera haleluya
tera haribu ya chene mi nyuma ikomu ooo uruba bimezele toge uzungu ze kumatuki ya uruba bimezele tere aa hivya hivya ya ni mani ya kutawa ya ni mani ya kutawa ya kutawa ubuzima ahantu ba no kubona amafaranga igihumbi ni ikibazo kuri wowe
Imana ivuganye nanjye bibukijije sida mu izina rya Yesu. Igihe umaze unywa imiti ndagira nkubwire ngo kirarangiye. Ndi umuhanuzi w'Imana. Imana ivuganye nanjye ngo ninkubwire ngo kubabara kwawe Imana irakubuze. Beyezota anobetize rike. Ndabona ufite urubanza imbere yawe. Kandi urubanza ni urwa divorce. Imana irarurangije kuko ari ivuganye nawe. Warayiganyijwe uriganywa imitungo. Yego. Imana irambwiye ngo kandi uyu muntu yakuriganyije wari umwizeye. Imana ikukuyeho agakingirizo bari barashyize ku maso yawe. Imana igiye kuguha ubwenge. Nshuti yanjye, kuva uyu mwanya ugenda ukorera Imana. Yesu arakugaburiye. Icya kabiri, Imana igiye kuguha akazi. Icya gatatu, muri uku kwezi kwa karindwi kutarashyira kwa munani ndabona urubanza. Imana irambwiye uru rubanza irarurangiye, kandi ibyawe wanyazwe Yesu agiye kubikugarura. Ayo mashyi twakongera kubera yashwanye n'umugabo we arangije ajya mu bapfumu. Amaze kujya mu bapfumu, bamuherezi babajyaga curama arishyira munsi y'umuseda w'umugabo aryama. Teda na sinema aravuga ngo nibwo acuritse umugabo we, ariko byaranze arara kubitwa kirirwa kubitwa. Nibigusobokera ngiye kuza gusengera abantu. Jyoba ugenda urikure uzarizanire kuwa gatanu, kuko ujyana isi yose yako. Bene data, Imana iragusengera ngo amarira y'abakiranutsi. Ntiwasarako pike dose nima. Uyu mwana yari yarasaze. Yumwana yari yarasaze, bari baramwangirije. Ninde umuzi uyu mwana? Abantu baba batansanga, yenda sita basengera, ngenda nsengera ku gasata mu kihasengera. Wari warasaze. Umusozi nawo usariyeho cyane. Yawusariyeho. Usariyeho cyane, birazambabaza cyane. Imana ikuvuyeho ibisazi. Muri Imana iragutabara. Imana ikuvuyeho ubuzima bubi wararaga ubonye. Mu buzima nasaraye kuri uyu musozi kuva navuka, mu musozi wa mbere mubi mu buzima bwanjye kuva navuka. Muri Imana iragutabaye Mungu wanjye. Beri ya sare dukomere ya sama. Saba mu muntu ukomeye. Nakuzapfira muri ubu buzima. Imana iguhaye akazi. Wakubiswe inkoni nyinshi. Cyane cyane bitarenze. Cyangwa kuva nava muri Nyabarongo. Kuva nava kuva n'ubwiza y'imodoka. Ubura. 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 Nenetasa abantu barababaye. Reba umuntu mu maso umubwire ngo Imana ijya yibuka. Zamura haleluya. Ibaza umuntu yashatse kujya mu pinyi y'imodoka akajya Nyabarongo, Nyabarongo ikamwanga. Imana igiye gukiza
buzima imbaraga z'abarozi zigiye gushya muri iteraniro murebe mu maso umubwire ngo Imana igiye kukubohora ibyaho byanyazwe Yesu agiye kubigarura hari umumaburi hano afite umwana wabuze urubyaro ariye umwana wababaye mama ngwino hano ese wanamuzanye dukomere imana amashyigihe tuzamurire imana icyubahiro imyaka icumi yarabuze urubyaro reba umuntu mu maso umubwire ngo Imana ijya yibuka ntamukuze hano uzamure Bena kuramuri imana amaboko umaze imyaka icumi warabuzuza mama imana irambwiye ngo ntago usanga muri mubiri udakikiye kuko abandi badamu bakikiye haleluya kuko uyu mwana imana irambuye aho wasuzuguriwe hanze ninaho ugiye guhekera aho wakugiwe amagambo ni menshi dore wabaye igitaramo ku musozi rero ko imana imana n'abarokore baravuga amasengesho imana igiye guhereza kukikira kuzibagirwa imana mwese mutumye ibiganza kuri uyu mwana musenge imana yakwiyicariye wese mutunga ikiganza hano yego yego kumusengera imana ibaze kugira ngo asare yavuze imyaka iba yarasariye kuri uyu musozi wa Nyabugogo yakubiswe inkoni zirenze yarababajwe birenze ariko uyu nguyu wabaye ugiye kuzamura ibi gutanga ubuhamya ku isi yose amen amen abantu dukora bakabyakira ikintu kitapfa inzoga uri ikintu cy'ikigoyi
Urasenga ugenda wikwita kuri uwo muntu buri wese afite icyamuzanye
kandi buri muntu wese afite umubabaro we ndabara gatatu kuko mwese nabwo nabakoraho muri benshi ndabara gatatu senze rimwe kabiri gatatu tangira usebe ugendagenda wirukana imbaraga mbi ku buzima bwawe Yesu buri kintu cyose cyaguteye wahora ubuzima bwanjye mu izina rya Yesu Kristo cyangwa wahora ubuzima bw'umuryango wanjye Yesu wahora imibereho yanjye Yesu wahora Yesu ukiza uburwayi bw'amateraniro mu izina rya Yesu Kristo Yesu wahora Yesu wahora Yesu wahora abasirayeli
indwara yose ye kuva mu mubiri wawe. Oh, yeah.
Oh,
kwisi wazanye umusaza urazanye umusaza wazanye umusaza zehano amazi gakina cyagwanya eh yakitanda cyo ngo wacitse byari tapi itu tak boleh saya jalan. Abantu mujya mu bapfumu ufite ibibazo iyo ugiye ku mupfumu
haba guhereza ibigukiza agohereze we agosiga bibindi kugira ngo uzaje ho kujyanira amafaranga baye tukugusengera imana nyere kumupfuma kuri nyuma uko president yagusunikaga umusanga imana agiye kunyereka umugabo wari wambaye nabi wagira ngo ni umudayimoni pe bona arimo akata umugongo wawe n'ugwende arangije ashiramo utuntu tw'umukara narebaga kumva tutumu gushyiramo yavugaga ngo aragufashe igihe cyose azagukenera uzajya uhora ujya kwivuzayo umujyanira amafaranga yewe mbona umubyeyi ngo ngahe ibyo yari byashimye ugende ujya kugura amavuta ya nayo oliva oil muzayafashe wabyumvise y
imbaraga zose zagufata ngo imana yose aruye. Amen. Ugende ukore imana. Umusozi bakuvuze bakuvuga n'ikazi. Bari babona umuntu wakwitumuze ntabwo umwana azi. Ariko abantu bakamuhindira amazina bakamubeshya. Ubu mama uri mubwira imana ikugure hirya ya izina rya Yesu. Kibazo cy'uburwayi mbona kimeze gute mama? Nijoro ntabwo ushobora kuryama. Urarushye umubiri wawe. Ntabwo bizongera ukundi Yesu yaragukijije. Wari ubabaye wari utinze ku musozi. Tuzamuri icyubahiro cy'Imana. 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 Tuz